Ibihe byiza kuri mwese muduteze amatwi kuri YouTube channel yacu. Iyi ni inkuru y'akababaro, inkuru ibabaje abanyarwanda banyarwandakazi. Ni ibintu bidasanzwe bikomeje kuba muri iki gihugu cy'u Rwanda nyuma y'uko tubonye hoho imaze gukora impanuka ikagonga imodoka zirenga esheshatu. Kuri uyu munsi naho hano i Kabuga kuri gare habereye impanuka idasanzwe, aho umubyeyi yari ari ku igare ahetswe n'umunyonzi cyangwa se abo twita abanyonzi. Uwo mubyeyi yarahetse umwana ndetse uwo munyonzi akaba yarahetse umugore uhetse umwana. Uwo mugore rero igare ryaje gucika fire, aho iryo gare ryaje kubahitana, umugore yaje gupfa ndetse umunyonzi nawe acika ukuguru. Ni inkuru rero idasanzwe ibabaje, aho turi kurebera hamwe ese byagenze gute, inkuru yabaje gute, iyi mpanuka yabaye gute, ese usibye umubyeyi witabye Imana uruhinja rwe rwaba rukiri ruzima cyangwa se umunyonzi we aracyari muzima. Nawe ati nubwo ari ubwa mbere ugiye kuri YouTube channel yacu, nifuje gukora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bitandukanye. Kora subscribe usangiza n'abandi iyi nkuru. Gusa reka dutangire iyi nkuru yacu. Kuri uyu munsi rero itariki 16 z'ukwezi kwa 10 mwaka 2025 habaye impanuka idasanzwe ku masaha y'umugoroba, aho hano kuri gare Kabuga igare ryari rihetse umudamu waruhetse umwana ukiri muto cyane w'uruhinja ryashitse fili, bityo umunyonzi akabura icyo akora. Umunyonzi amaze kubura icyo akora rero igare rimaze gucika fili, nta kindi yakoze yahise yiyahura muri cya rukururana gifite biriya imodoka bitwara imizigo. Yahise yuraha muri cya rukururana, akimara kwiroha muri cya rukururana umubyeyi yahise yitaba Imana ako kanya. Akimara kwitaba Imana umunyonzi nawe yahise ko acika akaguru. Akimara gucika akaguru, gusa igitangaje muri iyi nkuru ndetse cyane akomeje kugenda gitangaza benshi, nubwo kibabaje ariko basi twakomeza kugenda dushima Imana, nuko uwo mwana w'uruhinja we atabashije kwitaba cyangwa se nta kintu na kimwe yigeze aba, ntigeze akomereka, usibye ko yabuze umubyeyi akaba yahindutse imfubyi, cyane ko na se atarazwi. Ariko uwo mwana w'uruhinja we yavuye muri iyo mpanuka cyangwa se yarokotse amahoro. Uti byagenze gute rero? Ati igare rikimara kugonga cyangwa se akimara kwikubita muri ruhururana, umubyeyi yituye hasi, umwana we ahita akora amucika, umwana anyura mu mapine ya rukururana, umwana we yanyuze mu mapine aratunguruka agwa hirya cyangwa se agenda hirya ku gice cy'iryo cy'umuhanda nta kibazo na gito agize. Gusa wari ubahetse cyangwa se umunyonzi we yahise ko acika akaguru ndetse na nyina w'umwana ahita aba yitaba Imana. Ibi ngibi rero ni ibintu bibabaje bikomeje kugenda biba muri iki gihugu cy'u Rwanda, ibintu by'impanuka. Hano abantu bari kwibaza se ko impanuka zitangiye kuba muri iyi minsi, tukiri mu minsi ya mbere tutaragera mu mpera z'umusozi w'umwaka cyangwa se mu minsi mikuru. Ati mu minsi mikuru bizagenda gute? Ibi ni ibintu rero bikomeje kugenda biba mu gihugu cy'u Rwanda. Twabonye impanuka aho ejo bundi uwitwa Titi Brown yabashije kuba yakora impanuka nawe, gusa nawe motari akagira agapfa cyangwa se motari akitaba Imana, ariko Titi Brown nawe ntagire icyaba. Rero nk'ubu ejo naho habaye impanuka aho hoho nawe yacitse fili ikagonga imodoka nyinshi cyane. Kuri uyu munsi naho habaye impanuka idasanzwe y'igare, aho igare rifashe rigacika fili rikitura muri cya rukururana, bikaba biviremo umudamu waruhetse umwana cyangwa se umubyeyi wari ufite umwana ukiri muto kuba yakitaba Imana. Umwana rero akaba abaye imfubyi. Reka dukomeze tumusabire, ako dukomeza no kwihanganisha umuryango we, cyane cyane ko uyu mwana yari akiri muto, yari akiri ku ibere. Bavuga ko wari uruhinja ruri hagati y'amezi 3 n'amezi 6, aho uyu mwana yari akiri muto cyane kugeza ubwo yari agiye kwa na nyina atemerewe kumusiga. Ibi rero ni ibintu bibabaje cyane, ndetse n'uyu munyonzi nawe ucitse akaguru, cyane ko nawe yari arwahera umuryango wiwe. Iyi ni inkuru ibabaje rero, inkuru iteye agahinda muri iki gihe tugezemo. U Rwanda rukomeje kugenda ruhura n'ibintu bizazane by'impanuka. Gusa polisi y'u Rwanda nta kintu yatangaza kuri izi mpanuka zimaze iminsi ziba, ndetse na leta y'u Rwanda nta kintu yabitangazaho. Gusa nk'ejo bavuga ko hoho ikintu cyari cyabiteye ko umushoferi witwaye yarananiwe. Gusa iri gare ryo ntituramenya impamvu ryacitse fili, wasanga ari za fili z'amagare cyangwa se y'amagare arimo mu mihanda aba ashaje. Ibi ngibi rero ni ibintu bikomeje kugenda biteza inkeke, impagarara mu gihugu cy'u Rwanda. Ndetse uyu mudamu tumwifuriza iruhuko ridashira, ndetse n'uruhinja twifuriza gukomera, ndetse dusaba n'abaterankunga kuba bakegereye umuryango cyangwa se ababazi abegereye hafi kuba babatabara kugira ngo ibintu umwana akomeje kugira ubuzima bwiza, ndetse n'umuryango we bakomeze bafate mu mugongo kugira ngo ibi bintu byabaye bitaza kugira uwo bituma ahungabana cyangwa se bikaza kubasiga iheruheru. Gusa dukomeze twihanganisha n'uyu munyonzi nawe ushobora kuba wacitse akaguru, cyane ko nawe avuga ko yakomeretse cyane ushobora kuba yakitaba Imana, akaguru kahise kavaho burundu kose. Ubu ngubu rero nawe akaba agiye kuba ikimuga cyangwa se umuntu ufite ubumuga. Ibi ngibi rero akaba ari ibintu bibabaje, dukomeza tugenda tubasengera tunabasabira, tunakomeza kwirinda impanuka zo mu muhanda nk'uko polisi y'u Rwanda ikomeza kugenda ibitubuza. Iyi mpanuka rero ikaba ari impanuka idasanzwe ikomeje kugenda ivugisha abantu benshi. Gusa abantu benshi barashima Imana ko uyu mwana we yaba yarokotse iyi mpanuka, cyane cyane mu buryo bw'amayobera, cyane ko ahantu bivuga ko ngo yanyuze ari ibintu bidasanzwe cyangwa se babona ko ari ibintu by'amayobera. Benshi bakavuga ko uyu mwana ashobora kuba yaratoranyijwe n'Imana nk'uko bagenda babivuga, cyane cyane abarokore niko bagenda bavuga. Ati ni ubushake bw'Imana kuba uyu mwana yarokotse iyi mpanuka nk'iyi ngiyi ikomeye, akaba akiri amahoro cyangwa se akaba agihumeka umwuka w'abazima, cyane ko nyina wari umuhetse we
yahise ko yitaba Imana ako kanya, bamugejeje no kwa muganga, we impanuka ikiba yahise yitaba Imana direct ako kanya, nta nubwo yiriwe ajya yakomeretse bivuze ngo ajye kwa muganga abe yaguye mu bitaro, we yahise agwa mu mpanuka ako kanya direct. Gusa uyu mwana we Imana yakomeje kumurinda, reka dushime Imana ko yarinze uyu mwana, ndetse twinihanganyishe umuryango w'uyu mubyeyi ndetse n'umuryango w'uyu munyonzi. Reka nkwifurize kugira ibihe byiza rero, uba waradukurikiye nkwifuriza gukora subscribe, tujye tubana mu biganiro byacu by'ubutaha.